atwongera tubaha ikaze bakunzi ba Pamakio TV. Tunabashimiye byo mudahema kubana natwe mukora subscribe musangiza ndetse munakunda post zacu za buri munsi. Uyu ni wa mwana w'ikiganiro Show B Cycle njyewe ndi Boston. Ku munsi nk'uyu nguyu tukaba twabateguriye urutonde rw'ibyamamare nyarwanda 10 cyangwa se abastar 10 nyarwanda bakomeje kugaragaza ko bashyigikiye mwise neza Josiane mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda Miss Rwanda 2019. Kuri ubu ngubu ibyumweru bikaba bibaye bitatu umukobwa mwise ni Josiane yigaruye itangazamakuru ndetse na social media muri rusange. Dore ko byatangiye ubwo habaga ijonjora ryo gushaka abazahagararira intara y'Iburengerazuba, nuko umukobwa agakora ibirometero birenga bitatu n'amaguru yerekeza ahari kubera ijonjora mu karere ka Karongi. Uko kugenda n'amaguru ndetse byaje no kuviramo gusitara agacika ibisebe kumano, byatumye abantu benshi bamwibaza ubwo yari ageze kuri hoteli yagombaga kubera igitara gikorwa cyo gutora abo bakobwa. Gusa bimuha amahirwe byo yo kubona abafana benshi bahaga agaciro umuhate ndetse n'ubushake yagize bwo gutinyuka akava mu cyaro cya Rubengera akayumva yahatanira ikamba rya Miss Rwanda. Uko gushyigikirwa no kwibazwa n'abantu benshi kuri Miss Josiane byakomejwe no kuba agahebuzo ubwo yari amaze kubona pass ya mbere imwemerera kuzamuka muri bamwe bagombaga guhagararira intara y'Iburengerazuba. Wasangaga abantu benshi bamwibaza ariko bamushimira uburyo yafashe icyemezo cyo kwitinyuka agashirika isoni ndetse agashirika ubwoba bwo kuba yajya kwiyamamariza kuba yatsindira ikamba rya Miss Rwanda. Birenze kuri ibyo, ikindi cyatumaga mushima cyane banamushyigikira wasangaga biterwa n'umushinga we yari yatanze uvuga ko aramutse atsindiye ikamba rya Miss Rwanda, ikintu cya mbere yakora ari uko yarwanya imirire mibi mu bana, cyane cyane yiganje kubo mu cyaro bakomeje guhura n'icyo kibazo cy'imirire mibi ikaba inabaviramo kugwingira. Gukundwa n'abantu benshi byarakomeje kuri Miss Josiane, dore ko no kuba akiri mu marushanwa ya Miss Rwanda kugeza kuri ubu byatewe n'uko abantu bamutoye ari benshi cyane ku matora yabaga biciye kuri Instagram ndetse no kuri Facebook. Nyuma yuko akomeje gushyigikirwa n'abantu benshi, uwo mukobwa mwese neza none yatangiye gushyigikirwa namwe mu byamamare cyangwa se abastar nyarwanda basanzwe bamenyere muri Show Biz na Rwanda. Ku munsi nk'uyu nguyu Pamakio TV ikaba yaguteguriye urutonde rw'abastar 10 cyangwa se ibyamamare 10 nyarwanda byakomeje kugaragaza ko bishyigikiye mwese neza Josiane muri Miss Rwanda 2019. Ku mwanya wa 10 turahasanga umunyamakuru wa RBA Tidjara Kabendera ukunze kugaruka cyane cyane mu biganiro bya Show Biz ndetse akaba akunzwe n'urubyiruko by'umwihariko abahanzi mu Rwanda. Abicishije ku rukuta rwa Instagram yifashishije ifoto yifotoranyije na Miss Josiane yanditse amagambo agira ati "Kuraje kabisa, ubundi ni wowe Miss mbona." Akomeza n'andi magambo ati "Gushaka niko gushobora, ntugacike intege." Ku mwanya wa 9 turahasanga Ama G The Black, umwe mu baraperi bakomeye hano mu Rwanda ndetse akaba akunzwe n'urubyiruko cyane bitewe n'uburyo akompozamo indirimbo ze. Nawe yifashishije ifoto ya Miss Josiane ayishyira ku rukuta rwa Instagram yandika agira ati "Ndagushyigikiye pe Miss 2019 tuzagutora." Kumwanya wa 8 turasanga umunyamakuru na none wa RBA ariko ukunze kugaruka mu ishami ry'imikino cyane akaba nta wundi ni Patrick Abarugira, nawe yifashishije ifoto yifotoranyije na Miss Josiane mwise neza maze ayikurikiza amagambo agira ati "Miss 2019 my choice goes." Mu magambo make mu Kinyarwanda ashatse kuvuga ati mu marushanwa ya Miss Rwanda 2019 amahitamo yanjye ni Miss Neza Josiane. Ku mwanya wa 7 tukaba tuhasanga umuganga
rutanga rw'amaboko si kenshi yari kumva umuntu nka rutanga rw'amaboko hagwe miye mu bintu by'umuco ibintu by'ubuganga gakondo avuga ko kwishana rya Miss Rwanda ariko kuri iyi nshuro kubera mu isi y'Abaziyane yabigarutse ubwo yari mu kiganiro kuri TV10 asanzwe akoreraho ikiganiro cyane ibintu by'umuco ndetse n'ubuvuzi yavuze ko Miss Rwanda ari we ukuriye ikamba ya Miss Rwanda ndetse avuga ko yujuje buri kimwe cyose si byarangiye kuko yese yerekeza ku rukuta rwa Instagram ashyira ifoto ya Miss Rwanda ashyira amagambo agira ati kuko umuco ari wo shingiro rya mbere rwose mwana w'u Rwanda uwo ni rutanga rw'amaboko utajyaga avuga na rimwe ku bintu bya na Miss Rwanda gusa kuri iyi nshuro yabivuze ko yamwise neza Josiane dukomeza n'ibyamamare bikomeje gutangaza ko bishyikiye mwise neza Josiane muri aya marushanwa ya Miss Rwanda ku mwanya wa gatatu turahasanga umunyamakuru kazi Aisa Kiza usanzwe ukorera Royal FM uyu munyamakuru kazi akaba yaratanga yakomeje kugaragara nk'umwe mu bashyigikiye Mwise Josiane dore ko ari n'umwe mu batangije kampeni ya We for Josiane nka hashtag kuri social media yakwirakwiriye cyane ikindi kabinavuga ko ashobora kuba yaragize uruhare mu kuba hasohoka indirimbo yamamaza ndetse inataka Mwise Josiane gusa kugeza kuri we ibijyanye n'iyo ndirimbo nta kintu arabivugaho dukomeza no kumwanya gatatu dusanga abanyamakuru babiri akaba ari Ken Simfly wacu ndetse na Mutabaruka bakaba basanzwe bakorana ikiganiro cya Rirarashe kuri radio ndetse na TV1 mu minsi yashize ubwo bagarukaga kuri irushanwa rya Miss Rwanda bavuze ko nta wundi ukwiye iri kamba ndetse bavuga ko Mwise Josiane akwiye iri kamba kuko yujuje buri kimwe gisabwa kugira ngo atware iri kamba sibyo gusa kuko banatangaje ko Mwise Josiane aramutse adatwaye ikamba muri Miss Rwanda 2019 bo ubwabo bamwiyambikira ikamba ryabo ku mwanya wa kane turasanga undi muraperi nyuma ya Ama G The Black turasanga umuraperi Green P nawe mu minsi yashize hagiye hanze y'amashusho bigaragara ko hari ahantu muri studio arimo kurikodinga gusa mu byo aririmbaga arimo ataka ubwiza yarimo gutaka umukobwa gusa yagira kujyanye n'ubwiza akamutaka mugirana Mwise Josiane avuga ko ari umukobwa utayitukuje ndetse n'ibindi byinshi avuga byiza kuri Josiane dukomeza no kumwanya wa gatatu dusanga umunyarwenya Crafton Mugisha umenyerewe ku izina rya Kibonke nawe akaba ari umwe mu banyarwenya bamaze kubaka izina muri iki gihugu cyacu dore ko no byaje kuba agahebuzo ubwo yari amaze kwinjira muri filime y'ama episode ica kwiteza igihugu ariyo Semikoko uyu nawe niyatanzwe mu kuvuga kuri Josiane no kwerekana kamushyigikiye kuko abicishije kuri konti ya Instagram yashyizeho ifoto ya Josiane munsi yandika ati buri Miss Rwanda mu mitima yacu byumvikane ko yarashatse kuvuga ko Miss Rwanda 2019 ari Josiane dukomeza no ku mwanya wa kabiri ari ubanziriza wa nyuma turahasanga umuhanzi wamamaye cyane hano mu Rwanda mu ndirimbo zihimbaza Imana ubona undi akaruwo bita Patrick Nyamitari uyu wagaruka kuri Miss Rwanda 2019 yatangaje ko nta wundi ukwiriye ikamba uretse Mwise Josiane yakomeje kubishumangira avuga ko urebye uburyo avuga imbere y'abantu uburyo areba adatereka amaso cyangwa se uburyo agenda imbere y'abantu ibyo byonyine bihagije kugira ngo abe yatwara ikamba rya Miss Rwanda si ibyo gusa kuko ahubwo yakomeje agereranya Miss Josiane n'umunyakenya kazi wamamaye cyane ari we witwa Lupita ku mwanya wa mbere ibyamamare byagiye ikintu bitanga cyangwa se bikavuga ko bishyigikiye Mwise Josiane turahasanga uwo bita Mike Karangwa
Mike Karanga akaba ari umwe mu bantu bamamaye cyane muri showbiz nyarwanda bitewe n'ibiganiro yakoraga, ndetse nyuma yaje no kujya aba umwe mu bagize akanama nyemuramaka cyangwa se aba judges muri Miss Rwanda. Gusa kuri iyi nshuro ntabwo yageze muri ako kanama nyemuramaka. Abanyamakuru baramwegereye bamubaza niba abona mu isenera ya Rosiane yakwegukana iryo kamba. Yanze kujya ibiro by'interview gusa atangaza ko uwo mukobwa yiherewe umugisha n'Imana kandi ko abantu nta kintu babikoraho. Kubw'ibyo abantu bakaba bo barumvishe ko nawe ashobora kuba ari ku ruhande rw'abamushyigikiye, gusa we yirinze kubisobanura cyane. Iyi yari Pamakio TV ikiganiro Showbiz Cycle. Njewe ndi Boston. Hasta la vista.